ntego yonyine nta kibazo DJ ongera isubizemo nzabivuga maze sije kutuvuga abamama murakoze twivyine mwakengeye Yeah.
murakoze cyane najya ukaro kandi twakire songa songa karibu kuri stage utubwire umuryango wa FPL Inkotanyi hari icyo aba bakumari karibu ubwire nabandi bose eperoye eperoye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 ntabwo ndi kubumva FPL oye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 aka kanya kuba mpagaze imbere yanyu ngiye kuvuga cyangwa gutanga ubuhamya muri iyi myaka 30 urugendo nanyuzemo turi kumwe na FPL Inkotanyi anyiturangaje imbere ari yituyoboye kandi irangajwe imbere na chairman wacu akaba ari n'umukandida wacu Rudasumbwa Paul Kagame ndabyibuka mu gihe cy'1994 ubwo FPL Inkotanyi yamaraga guhagarika jenoside yakorewe abatutsi twagiye kwisanga mu bigo by'impfubyi nta cyerekezo cy'ubuzima twari dufite kwari aho ngaho umuntu atibaza se umuntu azongera seke umuntu azongera yishime umuntu azongera abone umuryango turi aho nyine twabaga hari akakiri muri Croix Rouge umuntu nta byiringiro afite hashize igihe gito baratwimura batuzana hano ku Kamonyi abandi babajyana I Kavumu mu by'ukuri kwari aho ariko nta byiringiro by'ubuzima urumva mu kigo cy'impfubyi uba muri aho ariko mutazi ngo ejo bizagenda gute cyangwa ngo muzaba abande ariko hamwe na FPL Inkotanyi kubw'umuyoboro mwiza yaje ifite wo guhuza abanyarwanda wo kushaka iterambere rirambye kandi ku banyarwanda bose nta macakubiri ubu ngubu mpagaze imbere yanyu ntuye muri Kamonyi kandi ntari mu kigo cy'impfubyi kandi nariteje imbere kandi hari aho navuye hari naho nageze FPL oye ubumwe demokarasi amajyambere oye oye ndabyibuka muri iyo myaka kujya ku ishuri nta byiringiro byo kujya ku ishuri kwa dufite bavugaga kujya kwiga ukumva nta morale nta mbaraga zatuma ujya ku ishuri ariko hamwe n'imiyoborere myiza RPF Inkotanyi yarizanye yo guhuza abanyarwanda igashaka iterambere rirambye kuri twese twasubijwe mu miryango tugeze mu miryango turongera dusubira ku ishuri turiga tujya mu miryango natwe twongera kugira icyizere cyo kubaho nta cyizere cyo kubaho cyari gihari ariko dutangira kongera kwigarurira icyizere turiga amashuri abanza niga amashuri yisumbuye niga icyiciro cya mbere cya kaminuza niga icya kabiri cya kaminuza muri kuri tariki 26 z'uku kwezi nzongeraho na doktora FPL oye demokarasi amajyambere morale tugire morale yuvuga ibigwi bya RPF Inkotanyi buri mwumwe wese uri ahangaha narivuze ibyo ku ishuri ndibuka kera ukuntu twajyaga tujya ku ishuri no kwambara inkweto bitemewe urabyibuka kwambara inkweto cyaraziyaga warakwirukanaga ariko ubu ngubu ubu turi ahangaha turasobanutse turi smart chairman wacu ari smart abaturage bagize smart igihugu cyacu kigize smart turasobanutse ababyibuka barabizi abana twebwe iwacu aho nigaga kera abana bo kwa Buru nibo bambaraga inkweto bonyine undi wese wazambaraga baramwirukanaga urumva chairman wacu ataratugejeje kuri byinshi urumva tutari smart tudasobanutse turasobanutse FPL oye demokarasi amajyambere oye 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 Kagame Paul oye anashoboye ntituzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere oye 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 ni wowe niwe niwe na wundi niwe ntare yacu urakoze cyane
rero nakomeje kwizimba mu magambo chairman wacu ajyahora atubwira kwigira no kwishakamo ibisubizo kandi koko iyo murebye igihe cyose nta kibazo na kimwe ajya burira igisubizo kandi umwera uva ibukuru ugatemba natwe kuri twebwe twese abanyarwanda muri rusange nanjye nagerageje kwishakamo ibisubizo nanjye nkora ikigo kijyanye n'ubwikorezi no kunganira abacuruzi mu bijyanye n'imisoro n'amahoro muri za gasutamo mfite ikigo cyitwa Songa Logistics ntuye aha muri Kamonyi nabaye muri Kamonyi ndafite ibyiringiro ariko muri urwo rugendo rwose rw'imyaka 30 bitewe n'imiyoborere myiza ubu mpatuye nanjye mfite umuryango mfite umugore n'abana ndubatse nanjye meze neza kubera imiyoborere myiza itavangura EPR oye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 tuzamutora kangahe tuzamutora kangahe tuzatora he tuzatora he tuzatora he tuzatora he tuzatora ryari tuzatora ryari tuzatora ryari Paul Kagame arasobanutse kandi natwe n'ukuri turasobanutse ari smart imbere ari smart mu bitekerezo ari smart mu buryo bwose kandi natwe yatugize smart umuturage ari kwisonga amuha gaciro reka tuzazinduke Kagame Paul Kagame muvemo twese tuzamutora ndagira ngo bari abantu bahaguruke tubivuge duhagaze tora Kagame Paul twese twese tuzamutora hadi nyuma nibavuga tora Kagame Paul twese twese tuzamutora irindi rimwe tora Kagame Paul twese twese tuzamutora yes DJ Ari yo mituweli gusanga twegereje ubuyobozi abaturage umutekano ni wose mu rwatubyaye isuku n'isoko ubuzima namwe murabyumva aho isuku itari isusumira ngo irihatangwe
girinka munyarwanda yazihije imodoka zitwara abagenzi nta ugitinda ku nzira kaburimbo hirya no hino ivumbi ryaribagiranye igihugu cy'u Rwanda gitatse ubwiza abanyamahanga iyo bahageze ati n'u Rwanda cyangwa ni abahanga abandi ati ni ijuru rito uharaye akiyongeza ati mvugo ni yagiro ibarayirwa ahandi igataha i Rwanda nuhagera urahasanga ubwiza aho ndavuga urwa Gasabo usabana n'abarusanga ntawe urusubiza inyuma kereka uje arusagariye mureka badusuzugura bashaka kudusubiza inyuma baduca intege kugira ngo duce umuco wacu muze dusigasire umuco wacu udacika mu rwatubyaye ukaduca mu myanya y'intoki igihugu cy'u Rwanda gitatse ubwiza abanyamahanga iyo bahageze batuma n'u Rwanda cyangwa ni amahanga aba ataba ijuru ni ijuru ritoya uharaye rimwe ajya yiyongeza ati mvugo niyonge imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda nuhagera urahasanga ubwiza aho ndavuga urwa Gasabo usabana n'abarusanga ntawe urusubiza inyuma kereka uje arusagariye yewe rudasumbwa we reka ngushimire ibyo watugejejeho kukurinda mu ruhando rw'amahanga simvuga nabi ndamuvuga ibigwi kuko ukoze neza arabishimirwa nyiramaso yerekwa bikibinda kirere n'umusizi usigaye basiganuze aho umusizi wasizwe ni yaduhanze nitwa Stefania Nyirasaguye mu ntara y'amajyepfo amadarapo hejuru amadarapo hejuru ikimenyetso cy'uko kuri 15 nyakanga tuzamutora amadarapo hejuru amadarapo hejuru amadarapo hejuru Paul Kagame Paul arashoboye yashoboye ibyananiye abandi numva hari tugiye kuba dukoresha twagiye FPR yahozeho ariko ntibabimenya iyo baza kubimenya byari kuborohera
Thank you.
Okay. Ubure yongeye kubashyiramo izo muzi cyane, sibyo? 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 Dutoranye indirimbo turi bwakiriza abashyitsi? Tuyitoranye? Sibyo? Zamura idarapo niba ushaka ko tuyitoranya iri bwakira abashyitsi. Zamura cyane. Zamura cyane. FPR oye! Ubumwe, demokarasi, amajyambere, oye, oye, oye! Hari indirimbo ivuga ngo komeza utuyobore. Murayizi? Yego. Murayizi? Yego. Murayizi? Yego. Cyangwa dutoranye muzona banjije ko nazanye indirimbo 30. Oya. Komeza utuyobore. Bije zamura komeza utuyobore. Kiremo? Yego. Hongera uzamura idarapo ndebe. Zamura cyane, zamura, zamura, runda, zamura. Iburyo ni bumoso wihutemo DJ. Panda, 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 panda DJ. Kubimenya byari kuborohera cyane jego iyo baza kubimenya byari kuborohera ehose hose yozeho ariko nibabimenya iyo baza kubimenya byari kuborohera iyo baza kubimenya byari kuborohera Thank you.
kanya tuhamagare campaign manager seruka no stage hanyuma anatwereke n'abashitsi bacu abashitsi twitegura wakangahe wakangahe aha karibu karibu espero e Amajambe, oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Amajambe, oye. Oye, oye, oye. Murahone za mota nizarunda. Kombera, kombera. Nitwa Shanzani Mutuimana. Ndintore y'umuryango muri aka karere ka Kamonyi. Nkaba muri uyu mwanya ntewe ishema no gukomeza gufatanya namwe. Uhamye ibigwi by'umukandida wacu Paul Kagame ndetse na FPR Inkotanyi. Hari ugushidikanya ntituri abanyamuryango? Tuzatora nde? N'urucabana. Abanyarwanda twese dukunda Kagame kandi nawe aradukunda. Nibyo? Aradukunda? Natwe turamukunda? Tuzamwitura iki? Kumutora kangahe? Kangahe? Intore za Gihara ni kangahe? Kangahe? Jari? Intore za Kagina murahari? Muri hepfo ndabareba? Muri tayari? Muri tayari? Tuzatora nde? Tuzatora nde? Murakoze cyane. Intore za Ruyenzi murahari? Niyo ngoma kuwa mbere ni hehe ku gipfunsi FPR oye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 murakoze cyane ni Paul Kagame ni ukwijwi ryacu muganza murahari uriteguye tuzatora nde ni Paul Kagame ni Paul Kagame ni Paul Kagame ni ukwiye Rwanda niwe wenyine nta wundi ndavuga Paul Kagame umutoza w'ikirenga amahirwe twahawe ni Imana Paul Kagame rudasunga mu mihigo Paul Kagame we niwe haundi ni Kagame ni ukwiye Rwanda Kagame wayoboye urugamba rwo kubohora igihugu cyacu abanyarwanda tubanye nabi mu macakubiri mabi yatugejeje kuri genocide yakorewe abatutsi Paul Kagame ahagarika genocide aduha Rwanda agarura umwe mu banyarwanda acyura impunzi abanyarwanda twese tubanye neza imyaka 30 irashize nta mwiryane mu banyarwanda twese turumwe abanyarwanda tubanye neza urebye uko musabanya muryango ukabitegereza ukuntu umukeye aho uyu mugi wanyu kose wavuga uti muragahora na Kagame Paul Kagame niwe dukesha amahoro mureba yaduhaye umutekano abanyarwanda turaryama tugasinzira mukabyuka mukajya gukora tukabona ifaranga tugacya kuko dufite igihugu tubikesha nde tubikesha nde tuzatora nde tuzatora Paul Kagame wubatse u Rwanda rwacu mu miyoborere myiza adushyiraho ubuyobozi bwiza ubuyobozi bwegera umuturage bushingiye ku muturage bushyira ku isonga umuturage demokarasi we abanyarwanda tugira uruhare mu kwishyiraho abayobozi ibyo byose tubikesha imiyoborere myiza ya Paul Kagame turavuga Paul Kagame waduhaye umutekano mu banyarwanda tukesha nde dufite umutekano abanyarwanda turaryama tugasinzira kuko dufite umutekano Paul Kagame yaduhaye
ubutabera abanyarwanda twariyunze aduha gacaca turiyunga dukemura ibibazo tubasha no kwikemurira amakimbirane binyuze mu bunzi abunzi murahari abunzi murahari murahari tuzatora nde abanyarwanda twatojwe kwikemurira ibibazo n'amakimbirane bitagombye kujya mu nkiko ibyo byose tubikesha imiyoborere myiza ya Paul Kagame tugiye rero mu iterambere iterambere kurivuga hano irunda rahera he hehe banyamuryango ku miturire imiturire irunda bimeze bite dufite imiturire dufite ibishushanyo mbonera nta kubaka mu kajagari dutuye mu makadastre ama etaje ari kuzamuka hari ibihuru tubikesha nde tuzatora nde kangahe iterambere irunda dufite inganda za nguvu izikora amabati n'izindi nkabarusha tubikesha nde ibikorwa by'iterambere dufite gare hano ubundi gare zabaga i Kigali ariko dufite gare iwacu irunda tubikesha nde tubikesha nde ntabwo mbumva ninde ni Paul Kagame watwubakiye igihugu niwe tugomba gutora mutore cyane akunda abanyarwanda Kagame Paul u Rwanda yarwubatse neza mutore cyane tuzatora Paul Kagame utuma twishima tubasha gukora twigishijwe gukora ibigo by'imari turabifite irunda turaguza tugashora tukinjiza imari imiryango yacu ikabaho neza ibyo byose ni imiyoborere myiza ya Paul Kagame nkomeje kuvuga mu bikorwa by'iterambere ikoranabuhanga serivisi zose zirihuta ku irembo uragenda byose bigakemuka tubikesha nde dutore Paul Kagame n'ibindi bizaza iyo tuvuga Kagame tuvuga na FPR abemera Imana twemera Imana na Yesu nta tandukaniro riri hagati ya FPR na Kagame turabyemera twakomeje mu bikorwa by'iterambere hano irunda iwacu ibindi ntavuze n'ibihe iterambere muri runda baragira bati amashanyarazi runda nimwe iki ni cyo cyicaro cyane nimwe mugaburira abandi hari icyo twaburanye Kagame hari icyo twamuburanye ni byinshi cyane twakomeza twavuga bukira bugacya ariko munyemerere njye mu mibereho myiza dufite ivuriro ryiza mpuzamahanga ku muganza tubikesha nde ni Paul Kagame uhora ashaka icyatuma abanyarwanda babaho neza bakabona serivisi zose bakeneye hafi yaho yabo kandi batavunitse mu mibereho myiza mu buzima dufite ibigo nderabuzima dufite amaposte de sante hano mufite n'amavuriro ya prive muri abasirimu mwabigezeho dutora Paul Kagame n'ibindi bizaza twagiye mu burezi dufite amashuri meza hano irunda abana bacu bariga nk'abo muri international tubikesha nde ariko ko mutabivuga cyane mubivuge mbyumve ninde ninde waduhaye uburezi kuri bose ninde utuma abana bacu biga neza ninde unezeza abarezi bacu akongera agahimbaza musyi ni Paul Kagame washyizeho gahunda nziza y'uburezi kuri bose abana bose bariga mu cyiciro icyo aricyo cyose uwifite ajya muri prive utifite ajya muri leta bikoroha kandi bose bagatsinda neza tubikesha nde ni Paul Kagame niwe wacu twakomeje mu buzima mu gufasha abatishoboye ariko irunda murishoboye murishoboye mwese utishoboye yaba ari we wabigizemo uruhare Paul Kagame azirikana n'abatabashije gukora ntawaheza abafite ubumuga barafashwa abasaza bageze mu zabukuru barafashwa
abandi batishoboye kubera impamvu zitandukanye nabo bafashwa kwishobora. Tubikesha nde imiyoborere myiza ya Paul Kagame. Uwavuga ibya Kagame gakwira bugacye, ariko abanyarwanda icyo tuzi ni uko Kagame ari impano twahawe, ntabwo tugomba kwitakaza. Kagame ni impano Imana yaduhaye, icyo tugomba kumukorera nk'abanyarwanda ni ukumushyigikira. Ku itariki ya 15 Nyakanga ni ryari mbese? Ni ku wa mbere, umusibo ejo n'ejo bundi. Tuzaseruka cyane twakeye tutambaye imyenda y'umuryango, tugende dutore Paul Kagame ku mwanya wa perezida wa Repubulika. Dutore kandi FPR Inkotanyi, dushyigikire abakandida depite b'umuryango FPR Inkotanyi. Sibyo abanyamuryango? Tuzatora kangahe? 100%. Tuzindutse kare cyane tugahamya ibyo twemera, ubundi twakomeza tukibyinira intsinzi. Muri uyu mwanya rero munyemerere mbereke abakandida depite turi kumwe. Ni benshi ariko turi kumwe na babiri muri bo bari ku rutonde rw'umuryango FPR Inkotanyi. Twagiriwe amahirwe yo kubana na babiri muri bo, kandi ni n'abasangwa bacu, abayobozi bacu twabanye neza. Katubahe ikaze nabo baze babaramutse. Mbotani zarunde muraho! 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 Twazanywe gera uza kubaganiriza mu kanya tuje mu izina rya bagenzi bacu kubashimira cyane tubikuye ku mutima. Muti kubera iki? Kujya ku rutonde rw'abantu mutumye kunganira nyakubahwa Paul Kagame ni ishema ridasanzwe mwaduhaye, tuje kubashimira. Icya kabiri, gutumwa ufite amaboko ameze nk'ayo tubona aha ngaha ni ibintu byizeza yuko ugiye mu bishoboka, kuko nyine ufite amaboko, sibyo? Muzamure amadarapo. Ariko ndagira ngo nanashime ukuntu muberewe, muraberewe pe, muraberewe. Tumaze iminsi tugenda mu mirenge yindi, uyu ni uwa 10, bose barizihiwe barasa neza. Ariko kuberwa birimo ukuntu twasanze hano hateye, biratwereka yuko turi muri kapitale y'akarere ka Kamonyi. Ibi rero nanjye nakabivuze, ariko ubu nkurikije iminsi dusigaje ngo dutore, natangiye gutekereza ibyo tuzaba twizihiza ubutaha mu myaka 5. Uku kuntu mwatunganije aha bishingiye ko ni hato hakaba hasa uku tuhabona. Mu myaka 5 twahamya yuko iyirunda yose izaba ibikorwa remezo bituma ibitatse nk'uku nk'uku tubona aha ngaha, sibyo? Turabishidikanya? Iyi mvugo niyo ngiro. Icya kabiri, iyi myanya iburamo inzu ndumva ntekereza ko izabituwemo n'urubyiruko. Ubu turi kumwe aha ngaha hari abana bazaba babaye bakuru, sibyo? Muti urabishingira kuki? Hari imishinga dufite no mu igenamigambi ryacu, turabizi ukuntu dufite imigambi yo gutera imbere. Ariko iyo ndebye imishinga minini yo ku rwego mpuzamahanga nk'ikibuga cy'indege kizajya cyakira abagenzi 1,800,000 ku mwaka, hareba uruganda rukora inkingo nta handi ruba muri Afurika itwegereye, bibonamo ubucuruzi bw'igihugu cyacu buzazana umutungo mwinshi
uzazana ubukire kandi burya abakira ubukire ba mbere n'urubyiruko. Aho! Reka ntekwizima amagambo nk'umwanya mugenzi wanjye, ariko nagira ngo nk'uko nyakubahwa chairman atubwira ati ibyiza byinshi biri imbere, dutangire kwizihirwa n'ibyiza biri imbere. Ku wa mbere tuzamwereke icyizere tumufitiye, natwe twifitiye, hanyuma tunyerere ku majyambere kuko amaze iminsi abidusezeranye. Murakoze. Amadarapo y'ishuru, y'ishuru! Aho! Y'ishuru, y'ishuru! Batsindira kimwe na mugenzi wanjye kuko ibigwi by'umuryango FPR Inkotanyi buri wese abifite ku mutima arabizi, ndetse campaign manager yababwiye bice muri byo, ahubwo ngiye kubabwira impamvu turi aha. Banayigarutseho, turi hano turi abakandida babiri umuryango FPR Inkotanyi. Mu bakandida 80 umuryango FPR Inkotanyi ufite kuri liste. Mu by'ukuri rero ntabwo twaje kubasaba amajwi, ahubwo twaje kubashimira kuko amajwi yanyu mwayaduhaye kuva cya gihe mu kagari turazamuka, ku karere turazamuka, ku rwego rw'igihugu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwayamuhaye ho none wo kuva hehe mu mudugudu. Uyu munsi rero turabashimira, kandi iyo umuntu abarebye abona yuko twatangiye igitaramo, twatangiye umuhuro. Ku wa mbere si ubukwe se? Ndabona muri mu muhuro neza. FPR weye! Demokarasi, amajyambere, oye, oye, oye! Nino watuzaniye ibitaro by'amaso! Kagame! Murabizi ko bivura twese! Kugera kuri wa muturage ukoresha iki? Abakandida tubibutse ubukwe neza nyirizina tubutashe, bababwiye ngo mutambaye ibirango by'umuryango, ariko tuzaba twaserutse gitore nk'uko abanyamuryango bataha ubukwe. Amatora harya ngo tuzagenda ryari? Ngo tuzagenda ryari? Inkoko niyo ngoma ku wa kangahe? Inkoko niyo ngoma ku wa mbere. Tukigera rero mu biro by'itora tuzahera kuri nde? Paul Kagame. Hanyuma nitumara gutora Paul Kagame, tuzahera ku mukandida w'umuryango FPR Inkotanyi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tumutore ku mwanya wa Perezida. Kuri kangahe ku ijana? Nitumara kumutora dukomereze kuri bande? Kuri liste y'abadepite izaba ihagarare. Ntabwo ari amasura yacu atazagira abagenda bagiye kudushaka ngo reka turebe Prisca na Jean Paul, sibyo? Ni ukuvuga ngo ni ugutora ahari iki? Ikirango. Ahari FPR, igikumwe, igipfunsi, nako n'ikirango cy'umuryango. Hariya rwahise abigaragaza FPR, muzamwibona neza n'abakecuru n'abasaza bacu, bizaba bigaragara neza mu rupapuro rwa kaki. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni mu rupapuro rusa rute? Rw'umweru. Banyamuryango rero nk'abagoye, turabiririmba, tukabivuga mu mivugo, abatandukanye babivuze kugira ngo tutabatindira. Aho imfura zihuriye bigenda gute? Aho zisezeraniye ni ho zihuriye.
kugira intsinzi FPR Amajyambere oye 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 Kugipunsi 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 Barakoze ishijwe nk'iryo mfite iki kirere tukizamure nanababwira ko muri runda hano muganza by'umwihariko nubwo ari runda yose nanababwire ngo mugire ibyishimo bikomeye niho turi gushaka gusoreza kampeni mwaturutsemo ndetse n'abaturutse hirya no hino abaturanyi ba Runda nagira ngo dufate uyu mwanya tubashimire cyane umwanya mwafashe mukaza ahangaha kugira ngo duhamye ibigwi by'umukandida wacu ine ine mu by'ukuri ufata uyu mwanya ni ukwiteganyiriza kuza kwamamaza umukandida wacu nyakubahwa Chairman Paul Kagame ni umwanya mwiza kuko adukorera ibirenze twebwe ibyo turi gukora ubu ngubu bityo rero nagira ngo mbashimire cyane murakeye umeze neza mufite morale ibyo ni ikigaragaza yuko ku wa mbere guhera saa moya ndagira ngo nsabe abanyero bari hano bitarenze kuva saa moya kugera saa tatu akazi tuzabe twagashoje nibyo nibyo akazi tuzabe twagenze gute twamaze gutora Chairman wacu ijana ijana umuryango wacu FPR inkotanyi ijana mu by'ukuri akazi ko twarakarangije ahubwo ku wa mbere tuba tugiye gushyiraho iki igikumwe ngo tubishimangire muzahagera saa kumi n'ebyiri ariko muzatangira aho ati tuzahagera saa kumi n'ebyiri nibyo tuzazinduke umurimo ni kare saa moya tube turatangiye saa tatu tube dushoje iki gutora nagira ngo rero mbahe ubutumwa ntabatindira hano numvise mufite ibyuma byiza n'umuziki usukuye ibyo rwose tubibashimire mwateguye neza mwateguye neza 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 amadarapo hejuru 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 mbere y'uko njya mu butumwa nifuza kubaha butarenze iminota ibiri nagira ngo buri wese wazinduwe no kugira ngo tuvuge ibigwi by'umukandida wacu ahaguruke uko umushyitsi mukuru hano nyakubahwa Chairman wacu Paul Kagame buri wese mu mbaraga afite ahaguruke azamure ibendera dutange amashyi n'impundu ku mukandida wacu Chairman wacu Paul Kagame buri wese ahaguruke aho muri tente mvuga ngo ntabwo turi kubabona ni wenda y'intanga Oh, yeah.
Icyo impamvu nabivuze ngo abo muri tente nibavemo bose ntabwo dusubirayo. Nibyo? Eupeli oye! Murazamura amabendera n'amaboko duhimundu n'amashumukandida wacu maze muramanura ruko mbabwije iyo foto irabiriye amateka. Eupeli oye! Butarenza iminota ibiri turagira ngo tubatume mwese abaje ahangaha namwe kandi mudutumikire imuze kugera saa mbiri adutumikire ubungubu. Ubutumwa turi kubaha ni ubungubu, kuwa mbere tuzazinduka tujya gutora, buri wese arare arebye ko afite iki indangamuntu kandi uri bwumve atayifite agakeka ko bayimutwaye aga n'ubuyobozi tugiye gukora amasaha yose tumuhe icyangombwa gisimbura ariko ntiyatangira. Ubutumwa bwa kabiri, mukigera kuri site y'itora ukagera ku cyumba cy'itora ukagera ukinjira mu cyumba ukagera ku mukorerabushake wa mbere ukamwereka indangamuntu akarakuri kuri lisiti ukagera ku wa kabiri akagura urupapuro rwo gutora. Urwo rupapuro rwa mbere ruzaba rwo gutora perezida wa repubulika. Uzahita ureba ahari ifoto ya chairman wacu uramwumva igipfunsi uhite ujya mu bwihugiko ushyiremo iki ushyiremo iki ugarure urupapuro urushyire mu gasanduku k'itora ntabwo akazi kazaba karangiye. Uzakomeza kumukorera bushake ukurikiraho aguha urupapuro rwa kabiri. Urwo rupapuro rwa kabiri ni urwo gutora abadepite. Urwo rupapuro rw'uko uzarukoresha rero ni ubutumwa turi kubaha ngo mudutangire kuri uwo ari we wese. Ukimara gufata urupapuro rwa kabiri hariho lisite ndende uzareba ahantu hari ibirango bya FPR Inkotanyi. Urabyumva? Muzareba ahantu hari ibirango bya FPR Inkotanyi kuri urwo rupapuro rwa kaki. Murabyumva? Hazaba hariho iri darapo ry'umuryango n'igipfunsi kibumbatiye ubumwe bw'abanyarwanda, demokarasi y'abanyarwanda n'amajyambere y'abanyarwanda agera kuri buri wese. Aho hantu nawo washyire igikoma cyangwa uvivuremo. Uzashaka gukoresha ikaramu nta kibazo, nushaka guteramo igikumwe nta kibazo. Icyo gihe uzaba utoye urutonde rw'abadepite batanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi bagera kuri 80 harimo abangaba babiri mwamaze kwibonera nabo bazahita binjira mu nteko ishinga amategeko. Aba badepite impamvu kubatora ari ngombwa niba bazafasha nyakubahwa chairman wacu uzaba bamaze gutora kuzatora amategeko meza abereye abanyarwanda twese. Bityo rero mukimara gutora kuva saa moya kugera saa tatu muzabe mushoje mu mirimo yanyu. Nimara gusubira mu mirimo yanyu nyuma ya saa sita saa cyenda nibwo amatora azahagarara. Abafite umwanya muzagane ku biro by'itora mukurikirane uko umukandida wanyu bari kumubarira amajwi maze bityo mu mugoroba ndabizeza yuko namwe mwabyerekanye tuzaba turi mu ntsinzi dutore iterambere abanyerunda muteye imbere tubikeshane tubikeshane tubikeshane. Rero nagira ngo bamenyeshe yuko ku rwego rw'akarere aha hantu namaze kuvugana nabo twari turi kumwe ntitwabibwiwe n'iki ko ari ahangaha tuzikuza. Namaze nibaza ngo twakubwiwe n'iki ko ari hano tuzasoreza. Mumeze neza, mufite murare, mbese ni mwebwe twagombaga gusorezaho mukaduha agashinguracumu mukatwinjiza mu ntsinzi neza. Thank you.
kugira gute ni ukuvuga ngo intore za Kagame tutume twiruka si byo intore za Kagame kugenda nange mbahesho y'indirimbo nk'ebyiri sibyo eferoye umune demokarasi amajyambere uretse dije uretse gake ngiye kuba kubita indirimbo ebyiri ziruka kandi muzi ngiye mbanze muzo narimbye cyangwa nshyire mushya nshyire mishyashya dije zamura nta mpamvu zamura nta mpamvu abajene murya gacu hejuru ngo abahisemo ko bizasorezwa hano nisaba cyane mwanze mwiha amakine amadarapo ye ngiye ahantu henshi ariko ntabwo ndaririmbira kuri sawundi nk'iyi mvuye Burera ariko reka mbabwire munyereke ukuntu tuzabyina intsinzi kuri iyi sawundi nzagaruka hano njye ubaririmbira ndi ambasaderi y'uruganda rwacu rwa Imuvujini hano uyu murenge uwo wa mbere abantu mwifata amaselfi mubabwira ngo twaribohoye twanyuze gute byakozwe nande byakozwe nande ubivuge neza kuko hano hari ibihuru gusa ubwiza bwa hanga byakozwe nande utaribohora kumenyishe dije zamura twaribohoye naguhaye sibyo abajene murya gacu Thank you.
Urete mabwire. Urabizi kejo afande ari gakenye yabwiye urugiruko mu ndirimbo yanjye yitwa muri he? Muri mwampura. Urabizi? Reka numbe. Yeah.
Show in the moon, if you sit down. What's a teacher? What's a gachi? You go with the little baby, Ziruka, Candy Moose. You banze was on a little Jamashira Mosha. Shiramichasha, teacher Zamora and Hamam, Zamora and Hamam. Abajan Muyaka Truyasuru. Twari mohoye. Jean Cosgonande. Jean Cosgonande.
hano hari ibihuru gusa ubwiza bwa nga byakozwe nande Kagame utaribohora kumenya ishe DJ Zamura twaribohoye na guhaye sibyo abajene muri gacumi abanyarwanda twaribohoye twaribohoye banyakuragenda ishaje Thank you.
Hey!